ijambo ryawe ni rizima, ni ubugingo, ni imibereho, ni impinduka. ijambo ryawe ribamo umuti, uryumvisha akaryumvira abaho, atunga mu buryo bubiri, ahinduka umutunzi w'iby'ubugingo ndetse agahinduka umutunzi w'iby'isi. Twatuye uwo mugisha ku bateze amatwi iri jambo n'abarishyira mu bikorwa. Ni mu izina ryawe dusenze none n'iteka ryose, amen. Amen. Dushimiye Imana kuri uyu mwanya mwiza duhaye, umwanya w'ijambo ry'Imana. Twatangiye amateraniro turi gusaba Imana ngo ibane natwe, ariko aho tugeze turayishimiye kuko twabonye neza yayo. Imana yavuganye natwe. Bene data, nibyo gushimirwa Imana kubera ko tugenda tuyibona uko iminsi igenda itambuka, kandi by'umwihariko kandi ku ijwi ry'umukanguzi Imana ibana natwe mu izina rya Yesu. Nabonye abantu benshi bagiye bandika ibyifuzo bashaka gusengerwa. Muhumure, turabisengera kubera ko ubwo butwara Imana yarabuduhaye, akanwa kacu Imana yagahaye kurema mu izina rya Kristo Yesu. Ndagira ngo rero tuganire ku ijambo ry'Imana mu mwanya mutoya, hanyuma tuze kugaruka dusengera ibyifuzo, kandi ndizera ko ukuboko k'umukiza kubasha gukora imirimo ikomeye mu izina rya Yesu. Hanyuma ijambo ry'Imana ni rizima, kandi ijambo ry'Imana niryo ritubeshaho. Iyo dukurikije iki ijambo ry'Imana ridusaba, tuba abakristo beza haba muri ubu buzima ndetse no muri rubanda. Imana ikomeze kudushyigikira, kandi nta rindi shimwe dufite rirenze iry'uko Imana yaduhamagaye ikatugabira umurimo wo kwamamaza ishimwe ryayo. Rero iyo tubikoze tubikunze, tuba turi kumvira Yesu kuko yarabidutegetse, aduhaye ubwo butware bwo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza mu izina rya Yesu. Hanyuma ubutumwa bwiza tubwiriza ni ubutumwa buhindura, kandi ubwumvisha akabuzirika ku nkingi y'umutima bimubera ubuzima. Imana nihabwa icyubahiro. Ndagira ngo muri uyu mwanya ntabwo turi buze gukoresha igihe kirekire, uko cyaba kingana kose iri jambo turaza kurisengeramo kandi rikuremere mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome muri Daniyeli igice cya mbere, turasoma umurongo wa 8 gusa, hanyuma turaza no kuza gusoma mu rwandiko rwandikiwe Abaroma, turaza gusoma igice cya 12 n'umurongo wa 2. Imana iduhane umugisha. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutiziyandurisha ibyo kurya by'ibwami cyangwa vino yanywaga, ari cyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atayanduza. Imana ishimwe. Reka dusimbuke turebe mu rwandiko rw'Abaroma ibice 12, turaza no gusoma naho ku murongo wa 2, hanyuma tuganire. Haravuze ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka, ari byo byiza, bishimwa kandi bitunganye rwose. Mwakire ijambo ry'Imana. Bene data, muri uyu mwanya Imana iduhaye, nabivuze ntago turi buze gukoresha igihe kirekire, ariko ndizera ko umwanya uko waba ungana kose Imana iwukoreramo. Uyu mwanya ntago nje kubabwira amateka ya Daniyeli, ariko nje kubabwira guhamya kwa Daniyeli. Iyo turebye amateka ya Daniyeli, Bibiliya itubwira ko Daniyeli yari umuyuda, hanyuma igihe kigeze umwami w'i Babuloni agambirira kujya kunyaga ubwoko bw'Abayuda. Agezeyo ntago yatwaye ibyari birimo gusa, ahubwo yavuze ko batwara n'abasore bari barimo b'abanyagikundiro b'uburanga, bashobora guhagarara imbere y'umwami bakigishwa iby'i Babuloni. Rero nicyo gihe Daniyeli yagendeye, ariko Daniyeli tumugarutseho yari umuyuda nk'uko twabivuze, kandi ubuzima bwe bwari ubuzima bwo guhamya Imana. Mu byabayeho byose Daniyeli yari azi Imana ya Isiraheli kuko yari ayifiteho amateka. Hanyuma umwami wa Babuloni agambiriye anyaga abasore bo muri icyo gihugu b'Abayuda, baragenda baranyagwa. Ntabwo ari Daniyeli wenyine, hari harimo Daniyeli ndetse n'abasore bari bari kumwe bandi, Hananiya ndetse n'abandi, yego na Azariya. Baranyagwa baragenda. Bamaze kugenda, ariko Daniyeli muri we yari yaramaze gusobanukirwa Imana, yari ayizi neza. Hanyuma Daniyeli guhamya Imana no guhamya imirimo yayo, ageze i Babuloni Daniyeli aguma ku ijambo, aguma ku cyo Imana yamuhamagariye. Bene data, nshuti z'umusaraba, reka mbivuge muri ubu buryo: iyo tugeze mu makuba nibwo dukwiriye kugaragaza Imana. Daniyeli yaranyazwe aragenda, ariko muri we yari azi neza Imana akorera. Imana yari ayizi. Daniyeli yari azi ko ari ubwoko bw'Imana mu bwoko bw'Abayuda, yari abizi neza icyo Imana yabavuzeho. Amaze kunyagwa, ageze mu gihugu kitari icye, ndagira ngo mbabwire ko yari amaze kunyagwa umugisha wa kavukire.
bene data ndagira ngo mbabwire ko igihugu tuvukiramo uwo ni wo mugisha w'ibanze Imana iduhereza wo kuvukira mu gihugu. Iyo turi mu gihugu tutari impunzi, bene data ndagira ngo mbabwire ko ayo nayo aba ari amashimwe. Hari igihe Abisiraheli begeze babaho mu gihe bari baranyazwe bari mu bihugu bitari iby'iwabo. Turabyibuka cyane, baragenda bakoreshwa imirimo y'uburetwa. Icyo gihe ntago bari bafite kwisanzura kubera ko bakoreshwaga imirimo y'uburetwa, ariko ari ubwoko bw'Imana. Bene data, Daniyeli nawe ageze i Babuloni ndetse na bagenzi be bagize umutima wo guhamya kuko Imana bari basanzwe bayizi, kandi ndagira ngo mbabwire ko aho bari bagiye hari harimo izindi mana. Ariko Daniyeli ahageze asanga Imana yamenye atari Imana y'igishushanyo. Asanga Imana yamenye, asanga ni Imana y'ubuzima. Imana ishimwe. Asanga ni Imana ibeshaho, asanga ni Imana yagiye ibana n'abamubanjirije. Rero ibyo bimutera guhamya. Daniyeli i Babuloni agira mu mutima we guhamya. Bene data, nshuti z'umusaraba, ndagira ngo mbabwire muri uyu mwanya, guhamagarwa n'umwami ukagenda unyazwe ntago ari ibintu byoroshye. Bene data, ndagira ngo mbabwire ko umuntu ugira uyu mutima ni umuntu wahinduwe n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikamugiraho imbaraga, ijambo ry'Imana rikamugiraho ubutware. Bene uyu nguyu iyo ahagaze imbere y'umwami yibuka ko hariho umwami uruta abami bose bo mu isi. Imana ishimwe. Hanyuma Daniyeli ahagaze imbere y'umwami yibuka ko nta kintu umutima umurega. Imana ishimwe. Muri we agira guhamya, ikirere cyo guhamya Imana kirafunguka. Bene data, nshuti z'umusaraba turi kumwe muri iri teraniro, byashoboka ko waba waranyazwe, ariko uyu mwanya amakuba yose waba urimo, ndagira ngo nkubwire ko nicyo gihe cyo guhamya Imana. Amen. Nicyo gihe cyo guhamya Imana, abatayizi bakamenya Imana iri muri wowe. Twabivuze, tubana n'ayo misiyoneri hano ku Ijwi ry'Umukanguzi. Bene data, barahamya Kristo nk'umwami n'umukiza. Uyu munsi baramuhamya bari mu idini ryabo. Mwene data, Aniseti hari ijambo akoresheje, birakwiriye ko bakwiriye kumenya Yesu. Imana ishimwe. Bakamumenya bamubwirijwe n'aba ngaba baba misiyoneri turi kumwe muri iri teraniro. Rero muri uyu mwanya ntabwo nzi aho uhagaze, ntabwo nzi umwami uri gukorera muri uyu mwanya, ntabwo nzi ubwoko urimo, nta nubwo nzi ibigirwamana bikuri imbere, nta nubwo nzi ibintu biri kuguhatira kugira ngo Imana wamenye uyihakane. Ariko muri iri teraniro, mwene data, tubana muri uyu mwanya, ndakwifuriza guhamya. Amen. Ndakwifuriza guhamya. Daniyeli na bagenzi be bagize guhamya, bakundwa n'umwami, igikundiro cy'Uwiteka kibabaho. Imana ishimwe. Mu gihe cy'amakuba bagize guhamya, umwami arabakunda. Amaze kubakunda, ba Daniyeli ntibabona igikundiro mu mwami, ahubwo babona igikundiro k'Uwiteka. Imana ishimwe. Bene data, umuntu Imana yamagaye, icyambere Imana ikora, Imana iramusiga. No mu banyamahanga, umuntu wese ukubonye akakubonaho ubwiza bw'Imana. Bene data, hari amavuta y'Uwiteka atugendaho nubwo twaba turi mu minsi mibi, nubwo twaba turi mu bigeragezo. Iyo tuvuze, akanwa kacu abantu bumvamo Uwiteka. Imana ishimwe. Rero ijambo ry'Imana dusomye mu Baroma riravuze ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Daniyeli na bagenzi be banze kwisanisha n'abasanzwe basenga ibigirwamana i Babuloni, banze kwisangisha n'abo basanzeyo, ariko kuko bo bari bazi Imana bakwiriye gukorera, bari bazi Imana ikwiriye gupfukamirwa. Imana ishimwe. Bari baramenye Imana itabajwe, bari baramenye Imana yaremye ijuru n'isi, ariko bageze i Babuloni bahasanze ibigirwamana, muri bo bagira guhamya. Imana ishimwe. Ntago batinye itegeko ry'umwami, ntago baritinye. Bari bazi neza ko ari umwami, ariko bari bazi neza umwami uri hejuru y'umwami. Imana ishimwe. Bene data, hari ubutware bw'Imana bukorera mu bizera. Imana ishimwe. Ubwo butware bukorera muri twebwe iyo tugize guhamya. Bene data, iyo bataza kugira guhamya, ndagira ngo mbabwire ko mu bihugu by'amahanga ntabwo Imana yari kumenyekana, ariko umwami yaravuze ngo numvishe ko umwuka w'Imana zera akorera muri wowe. Ndagira ngo mbabwire ko nta kindi cyatumye uyu mwami yaturira ijambo, yari yamenye Imana ikora imirimo itandukanye n'ibigirwamana.
bene data nshuti z'umusaraba, aho tugenda aho dukorera tumenyekanisha Imana. Rero mu Baroma haravuze ngo dukwiye kwitandukanya cyangwa kwishushanya n'ab'iki gihe. Ab'iki gihe ni iki bakeneye? Ab'iki gihe bakeneye imyambaro igezweho. Rimwe na rimwe hari igihe bambara imyambaro igezweho, iyo myambaro ikabakoza isoni kubera ko nta b'iki gihe. Ariko umuntu w'Imana wasobanutse, umuntu w'Imana ugenda nk'uko ashaka, ntabwo yishushanya n'ab'iki gihe. Ab'iki gihe barimo barakoza izina ry'Imana isoni. Ab'iki gihe babaye igitutsi imbere y'Imana. Ariko twebwe abizera tugira uko tugenda. Imana ishimwe. Abizera tugira uko dusenga, abizera tugira uko tuvuga. Bene data twebwe ntabwo turi ab'iki gihe. Ndagira ngo mbabwire ko twahindutse, ijambo ry'Imana ryaraduhinduye, tugenda turi abakozi b'Imana, dushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana ridusaba. Bene data nshuti z'umusaraba, ndagira ngo mbabwire ko mudakwiriye kwishushanya. Amen. Ntabwo dukwiriye kwishushanya. Ndabinginga kugira ngo duhinduke rwose kandi tugize imitima mishya. Hanyuma ndagira ngo mbabwire ko ikintu kiduhindura ni ukumva ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana iyo turigize ubuzima buradukorera. Ndagira ngo mbabwire ko nubwo twagenda mu isi tuba tutari ab'isi. Amen. Tugenda tutari ab'isi, tugenda twarahindutse. Muri twebwe ibyiringiro byacu bitwemeza ko nubwo tuyirimo atariho iwacu. Na Paulo nawe arabihamya, aravuga ngo nubwo turi mu isi ariko ntabwo ari iwacu. Imana ishimwe. Rero uyu nguyu umuntu ukwiye kuvuga ibi ngibi ni umuntu ufite umutima wahindutse. Bene data nshuti z'umusaraba, Daniyeli na bagenzi be bari bafite umutima, haleluya, bari bafite umutima wo guhamya Imana. Mu gihe cy'amakuba, nubwo bageze imbere y'itanura ry'umuriro, bari babizi neza ko Imana yabakiza, haleluya. Hari igihe umuntu agera i Babuloni akahasanga ibigeragezo n'intambara, ariko ndagira ngo mbabwire ko Imana iba yatubanjirije. Imana ishimwe. Imana itubanziriza mu minsi mibi, Imana itubanziriza mu bigeragezo. Umuntu w'Imana, Imana igira uburyo imurinda, haleluya. Umuntu w'Imana, Imana igira uburyo imuprotokora. Imana ishimwe. Bageze imbere y'itanura ry'umuriro, ya Mana bahamije bakomeza kuyihamya. Ndagira ngo mbabwire ko iri tanura nta wundi ryari ritegereje uretse Daniyeli na bagenzi be. Imana idufashe cyane. Ariko Imana bari biringiye, barahagaze barabihamya, haleluya. Barahamya baravuga ngo turabizi neza ko Imana twiringira ibasha kudukiza uyu muriro. Turabizi neza ko Imana dusenga ibasha kudukiza aya makuba. Nibyo abari kutureba bari kubona tugiye gupfa. Hari n'abandi batwitegeye kugira ngo barebe uburyo tugiye kumererwa, ariko hari Imana batarebaga bene data. Hari Imana batari babonye. Imana ishimwe. Hari igihe duhura n'intambara n'ibigeragezo, abantu benshi bakagira ngo tugiye kubigwamo, ariko hariho Imana. Amen. Hariho Imana ibasha kuturinda muri ibyo byose. Nabo babonaga ikigeragezo imbere yabo, nabo babonaga urupfu imbere yabo. Baravuga ngo kugira ngo Imana tuyihakane turemera kujya no mu muriro. Bene data, iyi Imana bahamyaga bari barayimenye bakiri mu gihugu cy'iwabo cy'Ubuyuda. Imana ishimwe. Bari barayimenye bari mu gihugu cy'iwabo cy'Ubuyuda, ariko bageze mu makuba, haleluya, bibuka Imana yabarengeye, bibuka Imana babanye nayo. Baravuga ngo uyu muriro niwatuma izina ry'Imana turihinyura. Imana ishimwe. Baravuga ngo rero turabizi ko Imana yabasha kudukiza uyu muriro, turabizi ko Imana yabasha kudukiza aya makuba, ariko naho itabikora, haleluya. Hari igihe Imana yakwemera ko tujya mu makuba. Nibyo twarabivuze, amakuba yose ntabwo tuzayakira. Hari n'amakuba azahitana abantu, ariko Uwiteka icyubahiro cye kikagaragaramo. Bene data rero nshuti z'umusaraba, amakuba tubona ntatume twishushanya. Amen. Amakuba tubona ntatume twishushanya. Bene data, ibyago tubona imbere yacu ntibitume twishushanya. Twebwe ntabwo turi ab'iki gihe. Ndagira ngo mbabwire ko turi ubwoko bw'Imana, haleluya. Turi ubwoko bw'Imana, Imana yatoranyije. Daniyeli yagize guhamya. Imana ishimwe. Nawe mwene data ndakwifuriza guhamya. Imana ishimwe. Ndakwifuriza guhamya, ndakwifuriza guhamya Imana wamenye. No mu gihe cy'amarira Imana yihamye. Nubwo waba ushonje uvuge ngo uyu munsi ndashonje, ariko hari igihe negeze mpaga. Ibi ntabwo bikwiriye gutuma ntukisha izina ry'Uwiteka. Imana ishimwe. Bene data, ibi byabaye kuri Yobu. Yobu yahuye n'ibigeragezo, Satani amaze kumusaba Uwiteka,
kandi Uwiteka nawe yamutanze, ariko ageze mu makuba hahandi atakiri kubona urubyaro rwashize, hahandi atakiri kubona imitungo yarangiye, icyubahiro cye cyarangiye, asigara nawe n'Imana gusa barasigarana. Aravuga ngo ndabizi neza ko umucunguzi wanjye ariho. Bene data, ndagira ngo mbabwire ko uyu muntu uvuga aya magambo ni umuntu uhagaze mu bigeragezo, afite umutima wo guhamya. Nta kindi kidutera guhamya, iyo dusubiza amaso inyuma tubona imirimo y'Imana. Haleluya! Tubona imirimo y'Imana, tukabona ibyo Imana yakoze. Bene data, Daniyeli nawe ikintu cyatumye ahama, yasubije amaso inyuma, yibuka Imana yabanye nawe. Aravuga ngo Imana twabanye i Buyuda ntabwo nkwiriye kuyikoza isoni hano i Babuloni, nkwiriye kuyihamya bakabimenya, bakamenya ko hariho Imana idasengwa mu buryo bubajwe, bakamenya ko hariho Imana yaremye ijuru n'isi, kandi iyo Mana yiringiye niyo yagiye imusobanura inzozi umwami yagiye arota. Bene data, birakwiriye ngo no mu gihe cy'amakuba Imana tuyihamye mu izina rya Yesu. Izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro. Amen. Imana ishimwe. Bene data, Marcel tuganirije ijambo ry'Imana, Imana imuhe umugisha. Twegereje ku musozo ngo dusenge. Aravuze ngo duhamye, avuzemo amagambo menshi. Bwa mbere Daniyeli yibutse Imana babanye nayo, aravuga ngo nubwo turi mu mahanga adafite Imana, ariko twebwe turi mu mahanga dufite Imana. Imana ntabwo igitura ahantu, ahubwo Imana iba mu muntu. Aho hantu uri, Imana irashaka ko igaragarira muri wowe. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ab'ikindi gihe bazabwira ab'igihe kizaza. Ni ukuvuga ngo ubuhamya uhamya mu Imana. Nebukadineza anyaga aba basore, yabatwaye ari abana 60, ari imfura z'ibwami. Daniyeli yagiye ari umwubatsi, ari umwenjeniyeri, yubatse Babuloni, ariko kandi agira umwihariko wo kuba asabana n'Imana ikavuga. Bimwe twaganiriye byo gutunga Imana mu bitekerezo. Imana ivugana na Daniyeli ari muri Babuloni. Tujye gusengera ba bantu twavuze barwaye, dusengere n'icyifuzo ufite, ariko aho uri hose tukwatuyeho kugendana n'ijwi ry'Imana. Uburyo butuma guhamya kwawe ngo kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe. Iri jambo yarisomye riracyari muri screen, kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa. Ab'iki gihe murabizi bamaze kuba batinganye, murabizi mu b'iki gihe harimo abacurasi igenda, abantu bihindura ibitsina. Ab'iki gihe bakundwa nshuti z'umusaraba, no kurana mu mabuwate denwe. Ndabinginze ku bwa Kristo Yesu, ab'iki gihe basubira mu byaha, bagasubirana n'abafiyanse babo ba kera. Wa muntu wagutengushye mu rukundo ntakubera inyangamugayo, wamara kugera mu rugo akakwizeza ibindi yakora kandi atarabikoze mbere. Ab'iki gihe bari mu buyobe. Ndagira ngo mvugane nawe, umuntu mutateranye intambwe ngo mukomezanye urugendo rw'imibereho, musiga inyuma. Nareke kuza mu b'iki gihe ngo gusenyere, nareke kuza mu b'iki gihe. Rekura wikwishushanya ngo use n'ab'iki gihe. Erega Imana nukuri ntabwo Imana yanze gukora, ahubwo abantu bakorana nayo banze guhinduka. Abantu bakeneye ibisubizo byo mu bumana banze guhinduka. Reka nkubwire mada, ndakumva ko ndi kukubwira, ufite icyifuzo cyo kwimukaho utuye. Icyo ni icyambere. Telesinima edrayi, urugo rwawe rurimo ibintu bitari ku karubanda. Ku karubanda ntibabizi, bazi ko ufite ihumure kandi ntaryo, kandi uragira ngo Imana ihindure. Icya kabiri madandi kuvugana nawe. Icya gatatu, uri umushomeri nta kazi ugira, kandi Imana yavuganye nawe kuzikorera ndetse ukagira superimarishe. Dore igitangaza, banza urekane nayo maboko ari kugusubiza inyuma. Rekura. Mu buzima bwawe harimo umuntu uza akitwikira amateka y'ahashize. Iyo yitwikira amateka y'ahashize, agusubiza inyuma mu bitekerezo, ukananirwa kuganduka, ishusho yawe ikica amasezerano y'Imana mu buzima bwawe. Teriho sanima edrayi, sibura amariba yo muri wowe. Sibura amariba uwamushyire ku ruhande, si ubufasha aje gusaba. Rekura, si Imana imutumye, subiza inyuma. Oya,
Pawulo yaravuze ngo ndimo ndasiganwa simeze nk'utazi yonge. Aravuga ngo ndimo ndashaka gusingira icyo Kristo yamfatiye. Abantu bose baje mu buzima bwawe batazanywe na Kristo, bazanywe no kugira ngo ibyo wasiganwaga nabyo bigusige. Barazanwa no kugira ngo bafunge intambwe z'ibirenge byabo. Rekeraho subira inyuma. Wa mugabo werekura toresa ainima horiya, mube muhindutse rwose, mugize imitima mishya. None ko ari imitima mishya, ni iki gituma uganira nawe mukibukiranyaho ibyaha byanyu bibera? Kwa cinara Yesu. Ayo mafoto y'urukozasoni arazanwa n'iki? Kwa cinara Yesu. Igicaniro cyo muri wowe Satani yakiririye aranga ko ijwi ryawe ryumvaga. Arashaka ko mu mutwe wawe ari ibyo byimarikamo gusa. Kwa cinara Yesu. Imana irashaka guha umugisha ibiganza byawe. Ntabwo nzi ngo urinde mvuga izina ryawe, ntabwo nkuzi. Najyaga kuvuga izina ryawe kuko ibi mbigutongereye mu izina rya Yesu. Ndagutongereye kuko umwuka w'Imana ari kumbwira lesini madrai, ari kumbwira ko umugabo wawe ari kurengana. Lorasi edehoria pendoa enesi karima dra. Niko ijwi ry'Uwiteka rimbwiye. Kandi uri gusenga, uri kumwe natwe mu materaniro. Ntabwo ari uzumva amateraniro yarangiye. Mariseli Imana imuha umugisha. Muri Babuloni Imana irashaka kuhamya. Muri Amerika Imana irashaka kuhamya. Imana irashaka kuhamya. Imana irashaka kuhamya. Ubuhamya bwawe uhamye. Bakundwa nshuti z'umusaraba, nta muntu n'umwe wigeze uhamya ngo Imana imukurire mwaho. Muririmbya avuga ngo iki? Numara kumwemera nk'umukiza wawe, jya uhamya mu bandi ibyo yagukoreye. Sabe n'Imana ibayishurire Yesu ubwo buntu wahawe nawe. Bahabwa ubwo buntu mu izina rya Yesu. Hamya mushiki wanjye, hamya papa, rekeraho. Binabaye ngombwa izo nimero zigusigaza inyuma wayidiritinga. Hamya mu izina rya Yesu Kristo. Uyu yaravuze ati mushumba turemera kwakira Yesu umwami n'umukiza. Imana iguha umugisha. Aravuze ngo sinjye njyenyine, mfite n'abandi bene data twatangiye twumvana ijwi ry'umukanguzi. None mushumba wacu, tumanitse amaboko imbere y'umwami ureba akamenya. Tumanitse amaboko imbere y'Uwiteka ushobora byose. Kristo wapfuye akazuka. Uti mushumba, maze iminsi ndi gukurikirana ibiganiro wakoze bivuga ngo ubumana bwa Kristo. Imana iguha umugisha. Urakoze cyane. Imana iguha umugisha mu izina rya Yesu. Urarwaye, fata amazi.